Igihe ejo bundi tuva igishari batugongeshe burende ducika amaguru garashibuka, urukumva ko nkomeye. Uranyemera? Ntabwo uranyemera. Ntabwo ndakwemera. Unyemeye nahita nzonga. Ubwo se twabana gute wazonze? Ndaguha igifaru. Igifaru barakiryaga? Oya, baryaga amasasu. Bagahekenya gute? Ngo kacu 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 kacu. Yego, ntabwo narya ibyo bintu bahekenyaga gutyo. Iki kidemu urandanagishitura shaho kiri kwanga. Umva nkubwire, umva nkubwire, ndaguha umuceri. Umuceri nibwo twagutetse. Ikintu mudatekaga antibare. Barayiryaga? Kankibeshe, iyi antibare barayiryaga. Oya, nubwo ntabwo tuyiryaga, ntabwo nayirya iw'abandi. Ndaguha abasirikare 310. Mbabaza iki? Uje urabahekenya. Ntabwo ndyaga abasirikare. Oya, ni nk'ibindi biryo, n'ibiryo twise abasirikare. Uzi ukuntu bibaga bisa? N'umweru n'umuhondo n'umutuku n'umukara. Ibyo ntabwo ari ibiryo. Ni iki? Ubwo ni nk'ibindi bintu barakubeshya. Kankubwire, nzakujyana ku mazi nkubagire ifi. Igisirikare turyaga impuza. Muryaga iki? Ngutere imitoma, usa n'akabwana gaturiye ibagira. Ndamazi. Reba ukuntu giteretse ibyisho nk'umuyongwe gwapfiriye ku muhanda. Ndamazi. Reba ukuntu uteretse ibyisho wagira ni intoba akaremba. Ndamazi. Reba ukuntu kiri kuvuga wagira sha have. Umva nkubwire, uzi ukuntu uri keza? Murushake sindona pe. Wagira uri igitagangurizwa. Umva ako kazina nkwise mbese. Ndamazi. Kuba igitagangurizwa ujaje urataruka. Sindona kwemera. Uranyanze? Bakunze nyine. Kubera iki? Njye nakunda ukanga. Gatukura umunwa nk'ifundi. Nta kibazo, ndakwanga. Kange gukura. Weho se? Ubwo guco ni imitoma. Ntushaka. None ntabwo ushaka imitoma? Ntazo nshaka. Ushaka iki? Hanze ngiye kwirebera mama wanjye. Ariko iki ni ikigoryi. Nyoko araguha iki? Nje ndaguha burende, nayishize mu mufuka kandi rero nimba itari yiruka. Barayiryaga? Irakurasa. Igendere nimba irandase. Iki cyo nta nagitereta.